moto ngiye kubona mbona iraje ingeze uruhande ndavuga nti Mana imoto ngiye kuyurira ariko iba nakoraga accident hepfo ara nkahita mpfa sinzabona ukuntu mpfa. Bakunzi bacu bakunzi b'Ihumure TV, reka tubifurize kugubwa neza tuvuga tuti umwuka w'Imana akomeze kuba kuri mwe. Mbibutse ko Imana ari umubyeyi, ntituyifata nka data ahubwo ni data bwite. Nge nk'ibisanzwe ndikuzo Emi, hanyuma tubana umunsi ku munsi mu biganiro by'Ihumure ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tubagezaho cyane cyane. Hanyuma ariko nkavuga nti uyu munsi turi muri cya kiganiro Ihumure. Iyo tuvuga guhumuriza abantu nuko natwe dufite uburyo twahumurijwemo. Benshi baba barakomeretse baraciye mu bintu bikomeye ariko bagahumurizwa. Iryo humure wakiri ifite muri wowe rero hari ndukeneye kuryakira. Hanyuma kandi nanone niba hari ibyo Imana yagukoreye ukwiye kubisangiza abandi kugira ngo nabo bakomere, kuko urugendo turimo n'urugendo rukomeye kandi tugomba kurubamo nk'abakomeye. Imana rero gutegura kugira ngo izakugeze ahantu hakomeye. Rimwe na rimwe iyo turimo twakira ubuhamya bw'abantu batandukanye nuko hari aho Imana iba yabanyujije, hanyuma bakavuga bati hari ahantu Imana itunyujije, hari aho idukuye, hari aho itugejeje. Ibyo rero bidufasha kugira ngo dutegure n'abandi. Ntabwo ni nyenyine, ndi kumwe n'umumama ari buze gutangira twibwira umumama Imana yagiriye neza. Iyo umurebye muri kamera ubona ko Imana yamugiriye neza, birumvikana. Hanyuma kumugirira neza rero nawe ashaka kubisangiza abandi. Nshaka kumwakira rero kugira ngo noneho atubwire urugendo rwe rw'ubuzima, aho Imana imukuye n'aho Imana imugejeje kuva ari umwana muto kugeza abaye umumama mwiza. Muri kamera namwe mukumva mufite amatsiko yo kuganira nawe. Karibu mama. Murakoze. Nanone amazina yanjye nitwa Businge Jennifer. Mfite abana 4, umuhungu umwe n'abakobwa 3, mfite n'umugabo. Turashima Imana mu rugo rwacu kubw'ineza yayo. Abana banjye babonye ukuboko kw'Imana, n'umutware wanjye abona ukuboko kwayo. Ni ukuri yabonye ibitangaza bikomeye ku buzima bwanjye, yabonye Imana ingirira neza, yabonye aho mvuga ntibirarangiye ikabona irongeye iremye ubuzima. Ubu rero iwacu tuba dushima gusa ari mu mashimwe kandi dufite amahoro yuzuye kuko Yesu niwe uyatanga kandi nawe aruzuye mu rugo rwacu. Abankurikiye rero ni ukuri Imana igira neza. Imana ni umubyeyi nk'uko yatangiye abivuga, yambereye umubyeyi aho ntari mfite ababyeyi. Yarandeze irankuza, ndarahongejeje ngejeje mu myaka 47. Imana ni urukundo. Rero sinjya kure cyane y'urukundo rw'Imana. Ngiye nkunda kuvuga, iyo mbwira abantu nkunda kubabwira ku rukundo rw'Imana gusa. Ngewe nakuze ndi umwana muto, abantu banyita umutesi kandi ntabana na mama, ntabana na data, ndaho gutyo gusa. Haleluya. Rero ndashima Imana cyane yuko Imana idukunda atari uko nta kiduca, kuko byose irabifite, irihagije, ariko idukundira imbabazi zayo gusa. Burya irakurema ikagukuza utabizi. Ngewe nari umupagane, ntabwo nakuze nzi Imana. Nakuriye ahantu mu muryango kwa masenge na nyogokuru, koko papa na mama bari baratanye. Umwe ajyukwe n'undi ajyukwe. Nakuze ntazi data, ariko mwumva ko habaho yabaga ahantu za Toro. Ngewe nari ntuye Nyakivara mbana na masenge na nyogokuru. Nkura ntabona data ariko mukunda cyane, nkajya nifuza kumubona. Nkajya mpora mvuga nari kuwanyereka papa. Ndibuka rimwe ko najyaga njya kuragira inyana ndi mutoya, najya mbona abanyankure bavaga ku nyanja kuroba, yaturuka nk'iriya umutima ukambwira ngo ni papa. Nkicara nkamutegereza, yangeraho ngasanga ni umunyankure, nkaturika nkarira. Nkaturika nkarira nkavuga nti ntabwo ari papa, kuko bajyaga bambwira papa ukuntu asa, bakambwira ukuntu ameze, yangeraho nkabona atameze nkuko bambwiye, noneho nkarira nkasanga atari we. Ubwo na mama nawe ntabwo nari muzi, nawe yagiye ahantu yari yarashatse za Mpororo, nawe ntamuzi. Ariko ngirirwa ubuntu n'Imana kubera rwa rukundo rw'Imana. Nkurana na nyogokuru wankundaga cyane,
n'ababyara banjye, nkura ndi umutesi rero ntazi ibyo hirya no hino, nkura gutyo rero. iburyo Imana igira ukuntu iguhisha, ikaguhisha mu mbabazi zayo yigufitiye umugambi. ntabwo nabaye mayibobo wenda ngo nangwa mbi ndaya ngo nirukanke ku gasozi. uko nakuze ndi umwana, uko nagiye nkura buke buke ngira ubwenge, nkura nanga ibintu byo kwifata nabi no kwigira nabi. nkajya numva ntabishaka, nkajya numva ntari umurokore ntakijijwe, ariko nkumva ibintu byo kwisuzuguza ntabishaka. nuko nguko nakuze. nkura abantu banazi ko nsuzugura, ariko nanone bakambonaho ubutesi. abantu bakajya bavuga ngo ndibuka ko bajyaga banyita umutesi. noneho rero nkura gutyo, Imana inkuza gutyo. ubu nagiye mbyibuka aho nakirijwe, nibwo namenye urukundo rw'Imana. ariko nkurira mu muryango Nyakivara, ahantu twari dutuye hari huzuye abarangi benshi. ni nk'amadini y'iki gihe ariho ubu ngubu. Nyakivara rero niko byari bimeze. aho kugira ngo bamenye Imana nzima, basengaga benshi, basengaga abadayimoni b'abarangi. nibyo nisanzemo rero. nkura mu muryango wo kwa masenge, bari bafite abadayimoni b'abarangi. ariko nubwo twari tuzi ko ari abadayimoni, twari tuzi yuko ari abantu bavura indwara. noneho nkurira aho ngaho, akaba ariho tujya gutaramira. umwanya wo kugira ngo tujye gutaramira ku Mana nangwa gutaramira mu bindi bitaramo, yego nabyo twarabikoraga kuko twakundaga twakuze tubyina dutarama, ingoma zabaga zivuga hirya no hino, turara amajoro mu gasozi dutaramye. nta buraya bwabaga mu bana bo mu mpunzi, byabaga ari ukwitaramira gusa, abantu bagataha, ukararayo ugataha. noneho twebwe tukajya tukumva akagoma karavuze, ariko akaba ari akabarangi, tukirukanka tukajyayo tugatarama. rero buriya bo uko ugenda bararondora bakagufatiraho. nuko rero nanjye bamfashe, ariko ntabizi. ubwo niga primaire, nari n'umuhanga cyane, mbu wa mbere mbu wa kabiri. njye mbibwira abantu, ariko Imana yarankunze kuko narokuze njye ndi umuhanga, abantu bifuza ubuhanga bwanjye. noneho bajya bareba bo bafite base n'abanyina, bareba ukuntu baza nabatsinze, bakangirira ishyari. bakavuga bati reba nka kariya kana katagira se, katagira nyina, kabana n'umukecuru gusa, katagira inka, mbega batagira hirya no hino, kakaza kabatsinze. nk'ubwo muba muri bantoki. twebwe turabatanye. buriya ntuzakangwe n'umuntu wo kuvuga ngo afite se na nyina. iyo Imana yagukunze gukorera ibitangaza biteye ubwoba, ntabwo ibyo bireba, ntabwo ireba umuryango, ntabwo ireba iki. nkabatsinda bakajya baninura, bakambwira ngo rega ngo uzagemere hiri hari ngo cyangwa bwera nyange, kandi bazi yuko ntafite. ayo ari amashuri arenze, yari amashuri arenze nk'uko twavuga nka Notre Dame. yari amashuri ndetse anayarenze y'abakobwa. bati wowe uzajyayo, bati wowe uri umuhanga. ubwo nkabyumva buke. niga primaire ndayirangiza, dutaramira muri abo badayimoni, twitaramira nkitahira. ariko no mu rugo ho nabaga kwa masenge ku mugabo we, bafigira ibintu ngo byitwa isabiro byabo barangi. ariko ngiye ntabizi. iyo umwana burya ari umwana, ntabwo abazi ngo ni ibiki bikorwa. iyo uri umwana uba uri umwana nyine, ntabyo ubuzi, ntabwo ubuzi ururo n'icyatsi nyine. nkura gutyo. ngeze rero mu mwaka wa 7, ubwo twigaga amashuri 7, ngirirwa ubuntu, sinatsinda cyane, ariko ndatsinda. njya kwiga ahantu hitwaga Ibanda, njya kwiga ku kigo cyitwaga Saint Annes. ndagenda njya kwiga, ariko masenge akaba ari unyishyurira. ubwo ni urukundo rw'Imana. aranyishyurira, ndiga, ntego wa mbere, nkabatsinda pe, nkabatsinda. akantu kose kangwaga mu matwi nabaga nagafashe, nkabatsinda. niga umwaka wa mbere, niga umwaka wa 2. aho ngaho kuri iryo shuri. ngiye mu mwaka wa 3, ubwo masenge we yaranyishyuriraga, ariko twari dutunze inka, dutunze n'ihene. urumva inka zari z'umugabo we, akajya akora mu ihene ze nyine, akanshakira minerivare, nkiga gutyo nyine. naho bigeze mu mwaka wa 3,
hanyuma aho muri 90 intambara irateye, ariko mu by'ukuri dutangira ntago twigeze twumva umuvandimwe wawe. Aha hari umuvandimwe wigeze ugira byibuze? Oya, nari mfite musaza wanjye ariko yarapfuye, ariko nawe yari muto kuri ngewe. Ni ukuvuga ngo ubwo niwe twabanaga kwa nyogokuru, ni wenyine, nibo papa yari yarabyaye bombi. None intambara irabaye muri 90, uri mu wa kangahe hanyuma bikomeza gute? Nari ngeze mu mwaka wa 2 segonderi, noneho nibwo nicaraga mbuze minerivare nguma mu rugo. Ubwo rero nibwo intambara ibaye sogokuru nyine arahunga, yari umuntu w'umutunzi ukomeye hariya Ruhirima, arahunga azanya Kivara, ariko hageze yumva ko hari abana nyine aratwumva ko yari anatuza, ariko tubanya Kivara baba mu Rwanda, aravuga ati abana banjye reka njye kubareba. Bari ahantu mu mahema gashojwa, noneho ansanga aho twari dutuye hitwaga za Rubondo. Noneho rero aje arahansanga njye na musaza wanjye, abwira nyogokuru ati rero abana banjye ngiye kubatwara. Noneho maze njye ahita anavuga ati nibura amfashije, ati yari yarabuze nuko yiga. Ubwo nuko rero sogokuru yapanze uburyo bw'ukuntu njyewe na musaza wanjye tugenda. Noneho tujya aho yari atuye gashorwa mu mahema, mbaye igihe gitoya. Noneho mbaye igihe gitoya nibwo masenge wabaga Kabare bamutumyeho araza, aje arantwara cyane Kabare komeza kwiga. Ukomeje ishuri hanyuma mu icyo gihe cy'intambara, hanyuma nagiye muri 91. ubwo agiye muri 91. Hanyuma wa musaza wawe ubu ngubu ubuzima bwe mwaje gukomezanya kwigana cyangwa mwaje gutandukana? Yanze kwiga, we yanze kwiga, yigira nabi. Urabona umwana yadafite ababyeyi bamuha igitsure, hari igihe abana b'abahungu, yari umuhungu, we yitwara nabi, ishuri rivamo akiri muto. Noneho rero naho kwa sogokuru twabaga, ni ukuvuga ngo yaragiraga inka gusa ariko atiga, ariko njye nkiga. Hanyuma amashuri yawe aza kurangira ryari kugira ngo ubuzima bukomeze nyuma yo kwiga? Nyine ubwo narakomeje niga Kabare, nkigira umwaka wa 3, nigira Kabare secondary, nkigira umwaka wa 3 n'uwa 4. Ndakora ikizamini, nyuma yaho ndangije njya ku kindi kigo cyitwaga SCC, African College of Commerce, nigira indi myaka 2 ordinary certificate. Ndarangiza rero, ndangije rero ubwo nigaga nta kwa masenge mu rugo. Hanyuma ubu turi Bugande, ubu buzima bwose turimo turi Uganda, mu gihugu cy'amahanga si iwacu. Hanyuma muza gutaha gute kandi muza mu Rwanda? Ubwo nyine igihe cyo gutaha cyarageze. Ubwo nubwo nigiraga Kabare, urumva nahigiye 91, 92, 93, 94 kugeza 95. N'ubundi wacu bari baraje bari Nyagatare. Uzi ko ntambara yarangiye batangira kuza. Ubwo no kuvuga ngo bo baraje, nge nabaga Kabare niga, bo baza Nyagatare. Ubwo no kuvuga ngo yo naruhukaga nazaga Nyagatare, naba niga nkabandi mbana na anti. Urabyirutse rero, uri umukobwa urangije kwiga, hanyuma none ugarutse mu Rwanda, noneho nturi busubire Bugande? Ngarutse mu Rwanda, aho niho nashakaga kugera. Ngarutse mu Rwanda ubwo byari 96, ndaje nje gushaka akazi nk'abandi bose. Ariko kubera wa mwuka mubi warundiho, wa mwuka wabari abadayimoni nari naravukiyemo, nari narakuriyemo. Urumva nyine twiba twarataramiraga tukagera gute, naje maze gukizwa nibwo namenye yuko umwuka mu burondora nawo nangu ugakurikira umuntu za karandi. Niho nabisobanukiwe, mbere ntabwo nari mbizi. Mageze rero ngeze naha mu Rwanda, nibwo nashakaga akazi nkakabura. Nakabonaho niyo nakabona agakora ukwezi kumwe bakanyirukana. Ngiye nkayorwa ibyari byo umutwe, nkavuga ariko se kuki ngera ku kazi nkagakora, nyuma nahamara iminsi ngayo bakanyirukana, biterwa n'iki? Nuko nguko nahabaye 96, 97,
nibwo naje guhurira mvuye mu kazi bamaze kunyirukana duhurira hariya kwa Rubangura, uzi ko kwa Rubangura hariya bahategeraga, mahurira n'umukobwa twabanaga ikabare, arandamutsa ariko mfite agahinda kenshi, arambwira ati se Jennifer bite ndaho, ati ariko ati sakazi nubo ako nari ndiho barakanyirukanyeho, ati se kubera iki, ndamuga nanjye ubu byaranshanze ngera ku kazi bakanyirukana kandi nta kosa mba nakoze, nanjye simbizi ubwo nacururizaga umuntu hano muri Mateos. Ati se ati arambwira ati rero ati nanjye nuko byari bimeze, ati ariko ndashaka kukurangira ahantu, ati ariko ntibyundangira ntundangira abapfumu ndabatinya, ati oya ati ntago ari abapfumu ntundangira sindabajyamo ndabatinya, arambwira ati oya ati nta hantu nanjye nagiye, ati biragenda neza tubonkora melody, nise wagiye hehe, andangira rero mu barangi, andangiye mu barangi ndamuga ntibari abantu kombatinya niko mbatinya ati atubatinye iki, ariko icyo gihe wababagamo n'ubundi wari mu muryango wabo. Ariko ntago nari mbizi, nari umwana, nabona ibyo bakoraga sinabaga mbizi, twabaga tujya gutarama gusa, ariko ntago ngiyewe nari nzi ngo nibikora bite bimeze biti, oya nta nubwo nabikundaga, gusa iyo nabaga nicaye nkana ko nakundaga kuririmba, nibukagira ibiririmbo babayaga baririmba nkabiririmba bigashira gutyo, nkanabyiganira abantu. None uko nguko yambwiye ati reka ati ngiye maze kubajyamo, ati byagenze neza nyine bisinga arabimbwira duhagaze kwa Rubangura, ageze arambwira ati ngwe tumwereka aho tujya kwicara tunywe n'amata mbigutekerereza, turagenda tujya, urabona ujya kumanuka kujya hariya kuri downtown hano hari ahantu bacuruzaga amata, twicara aho ngaho arabintekereza, arambwira tumeze neza, tubona arashubijwe, ati bikintu arambwira ko se bari abadayimoni ko mbatinya, ati nako sinabwiraga abadayimoni, arambwira ntabarashweze ndabatinya, ati subatinyira iki, ati kureba nanjye nabagiyemo, ati nkagira umugisha, ati nawe waje ukabajyamo. Ndamugana se babahehe mu Rwanda se hano barahaba ko mbaheruka babaga Uganda, arambwira ati oya ati mu Rwanda barahari, ati bari hari Nyamirambo. Ndamuganira kantahe ntimbitekerezeho, ati ndataha ngeze mu rugo nyine mbitekerezaho mbibwirana, ubwo cyo gihe narabanaga na mukazi wanjye umuhungu wa mubyara nako umugore wa mubyara wanjye nyine uko masenge wandeze, ndabimutekereza nsanyo yari umwana wo mu Rwanda utanabizi, arambwira ati sibyo nibiki, nanjye nyine yabisobanura, ariko na Uganda byarahabaga ndabizi, ati mu gitondo rero yari atuye kurya nyuma, twebwe twari hariya Kimisagara hano kuri Kabuguru hariya Nyamirambo muri Rwezamenyo, nuko arambwira ati ubwo uraza aranyobora arahandangira ahantu atuye, ati nugera hafi aho ngaho wowe, icyo gihe amatelefone yari yaratangiye kuza ariko afitwe n'abantu bake, urumva umuntu wakoraga melody undi mukobwa wabanaga wakoraga Mirikorine bari bafite telefone barashubijwe, noneho rero basa neza, navuga ariko burangiye sinasa neza nkabo, nuko nagiyeyo arantegereza, yarambwiye ahantu ari buntegera hariya kuri tapi rouge, ndagenda asanga yahanegereje, rero njyayo barabimbwira, n'uwo mukobwa wundi babanaga barabinshyiramo nyine ndabyumva, turangije turambuka tujyayo, noneho rero bararondora, tugezeyo bambwira ibyanjye byose nuko nakuze nuko navutse, ndavuga nti babana ahubwo bashobora kuko barambwira ngo tuzakuvura natwe dukorana n'Imana, ariko babwira ngo bazakuvura iki, ngo imyako ngo bazamvura imyako, ngo n'umwako, ngo bakambwira ngo nabazimu nyine, ngo bambujije amahoro nyine, bakubwira ibintu byinshi ukumva nabo nkuko Imana mbeba nabo baragusezeranya bakakubwira bati tuzakuvura, batuzarajya kumukeka, bati naba bawuvuyeho naho bari barawuvuyeho bari barakize, bati nawe rero urahita ujya kumukeka. Kujya kumukeka ni iki? Ni ukujya ahantu nyine ukajya wicaraho mwese mukicara nk'abarwayi, hari ukuntu bicara bagatera umurongo, ibisimba ivugira yuko kugira ngo ndivamo, ndagira ngo n'ababyumva bakiriyo nabo bamenye yuko Imana ikiza kandi Imana ibohora, si ukwivamo, buriya iyo utanga ubuhamya biba bigira ngo ubyumva nawe akibaswe, kuko hari abanzi bakiriye bakibaswe, nuko wenda badakunda kubyumva ariko babyumvise bamenya, kuko nanjye kujya kubavamo nabaje kugira ubwoba,
nabanje kujya u Rwanda avuga ababivuyemo bahita banyica. Rero ni ukugira ngo nabo babyumve yuko Imana igira neza. Ni uko njyayo njya kumukeka ngira ngo nabo maze nk'imyaka 2 na muramukazi wanjye waza kuhansanga tuharahabana tugiye kumukeka kuhabana. Kuba kumukeka no kuba muri kumukeka mwarahararaga mukahirirwa mukahaguma iminsi yose muhaba? Iyo ushatse urahaguma ariko iyo ushatse uranataha. Murya iki? Barabagaburira bose niba bafite nk'umuntu umeze nka pasiteri, ubwo rero nabo abashinzwe ibyo barabagaburira, ariko twe twaranatahaga, twajyaga tukirirwayo nimugoroba tugataha, ejo tukagaruka ntacyo dukora, ari kugenda buri gitondo buri mugoroba. Bagiye nyine birageze igihe baravuga, akagira igihe bakakubwira ngo barakuvuye, yewe ukumva nyine bakakubwira turakuvuye, bikarangira bakagushandaga ibintu imiti yabo. Ahubwo ni ukuvuga ngo ibyo bintu baba bagushyiramo ni nko kugira ngo ahubwo baba bagufashe, noneho baba bagukomeje. Nyuma yaho rero naje kubona akazi muri Minisiteri y'Urubyiruko, kuko nari narahahuguriwe 1996 baza kumpamagara nyine ndumva ndakora. 98 niho nakoraga, 99 muri 2000 nibwo nabonye nyine wa fiance nakubwiraga. Ntiyari umwe bari bere, ariko nyine nahisemo. Icyo gihe ubona fiance wari ukiri muri abo barungi cyane, nabyaye ndi ariko atabizi. Buriya umuntu agira ibanga ukaribana muri wowe. Noneho rero turakora ubukwe, ari umwana w'umuporoso batanabizi, ariko nawe ari wa Uganda watanabizi rwose, ni n'umuntu utagira ibintu yitaho, naho yabimenyeye ntacyo yabikurikiranyeho, byashize gutyo, ariko ntiyarabizi. Tubana muri 2001 mbyara umwana wa mbere, mbyara indahekana, wa kabiri mbyara 2002 mbyara wa kabiri, 2003 2004 mu kwa mbere mbyara undi, 2007 mbyara undi. Ubwo nari nkibabamo 2007 wari ukibaba mubyara umwana wa kane. Umugabo atarabimenya, atabizi kandi njyayo. Hanyuma mwasezeraniye he? Twasezeraniye muri Anglikani. Anglikani warabanje kubatizwa wakira Kristo nk'umwami n'umukiza? Nababwiye ko n'ubundi ndi umuporoso. Nari narabatijwe ibyo byose, nari narabatijwe muri Katolika, ariko nyine hari ukuntu ugenda bakagusengera, kuko umugabo wanjye ari umwanglikani, ndamuhindukirira ndagenda ndasezerana, ariko mbabamo abo badayimoni, mbabamo ari ibanga ryanjye ry'umutima wanjye gusa. Noneho ubwo rero aba bana bose nababyaye ngewe mba mu barangi. Ntabyo yarazi umugabo wanjye, nabyara umwana yamara kugira, ariko Imana ikiganza cy'Imana kikambaho nkabyara neza nk'uko Abaheburayo babyara, nanjye nuko nabyara. Ese ntago abarangi bakubeshyaga ngo bakubwire ko kuba ibyo byiza biri bukubeho cyangwa byose bikubaho ari uko barimo? Nyine nibo babimbwiraga. Nibo nabaganzi, urumva nabo barangi uko usenga Imana bo basaba. Nubwo yabonaga nicara ntabwo yabaga azi ngo ndasaba ibiki, nabaga muri abari bo mbasenga, nabo buryo barabasenga. Buriya rega ikintu kikuri ku maso ntabwo umenya ngo hari ibibi byabyo nangwa ibyiza. Ngiye numvaga nyine ari bo batuma mbyara, aribo batuma nubatse urugo, aribo batuma ibyo byose bishoboka. Nuko rero ubwo nuko naje kugeraho ku mwana wa kane rero 2007 abo bana bose mbabyariramo atabizi, tubana kandi neza mu mahoro. Tubana mu mahoro dukundana nta kibazo. 2010 niho nageze aho numva umutima urambwiye, umutima wanjemo urambwira ngo ariko ubu kudasenga Imana ngo nupfu uzajyahe. Hamara iminsi nkabyirengagiza, ariko hamara iminsi ryajwi rikongera rikagaruka. 2010 kudasenga Imana nk'ubu nupfa uzajyahe. Ese ko mu byo nasabaga byose nta Mana yajyagamo, buriya basaba iby'Imana ntibizamo, nibo usaba bonyine. Noneho ntangira kujya mbitekerezaho, nza gushaka umukozi w'Imana
ndabimutekerera sinabimubwiye gusa naramubwiye nabonye ukuntu asenga turaturanye w'umupasiteri numva ndabikunze bageze kudutumira mu giterane haje abantu baba mama basengeraga akanyarira baraza barasenga ndeba ukuntu basenga ariko nkumva mfite ubwoba nkavuga se bariya abadayimoni bariya barangiye nimbavamo bazanyica baranahanuraga bajya kuguhanura nkavuga ntibari buhanure bavuga ibyanjye nkumva nakwihisha nkumva nasohoka nkumva ndasohoka nce ubwo bari mu rugo iwawe niho baje gusengera kuri uwo mupasiteri ariko badutumiye nk'abaturanyi twagiyeyo nijoro noneho rero ubwo ngubwo nibwo havuyemo umupasiteri umwe umumama arambwira ati mama we ati Imana iragukunda atugira umutima mwiza nuko yambwiye ntacyo nibeshyera atariko ati ndabona ikintu cy'igisika kikuriho atariko ikintu cy'igikuta kikuriho ko numva ntakiza ati uyu mwijima ukuriho ko numva nakuza nawo ntaza ahantu turuka ati imbere yawe uruntu rw'urusiga atariko wowe Imana izagukoresha ati Imana iragukunda ntangira guhinda umushyitsi ngira ubwoba atariko atungiye kugusengera ngiye kuguheka mu byo ngiye gukora byose ngiye kugusengera ariko ubuze ko badepera banza kuvuga ngo mwihane ubwo nivugiye utuntu two hirya no hino ndabihisha nkagira ubwoba bwo kubivuga nayo avuga nimbivuga ngira ngo abantu barananyica barananseka n'ibintu nta nubwo abantu babizi ningewe ubizi n'umutima wanjye ngiye ariko se tukiri aho mu Barungi hari abantu benshi wabonaga bagenda baza ari benshi bari benshi nyine yego kugira ngo se abari bake abari nk'iteraniro naryo bafite abantu bateranira bafite na pasiteri bagira na pasiteri ni pasiteri se mwizina abari ngo bamwita umuhereza ntago bari pasiteri ariko ubwo nawe ni nawe babashumbi ubwo naho niberaga ubwo arambwira ati ngiye kugusengera rero muri iyo minsi 2010 nibwo natangiye kumva nashaka gusubirayo ariko wowe wumva bikujemo wumva ko udashaka kuzongera gusubirayo ariko akampamagara uwo mama akambwira ati abagiye babireka n'akazi kabo bazahura n'icyane tuwejye wiyizira noneho nkamwihorera ubundi nkamubwanira inzaza twakundaga kumwita mama ntinzaza ariko akambwira ati wowe uziyizira ati by'Imana yagukorera biza ati Imana ati nasikata byo barangi bagukorera biza ati dere baguhaye abana baguhaye umugabo mwiza ugira umutima mwiza ibiki n'ibiki ati uziyizira ati abandi bararenzwe ati nakazi kabo nkamugana inzaza ariko nyuma yaho numva umwuka nkumva umutima wanjye ntubishaka byajwe rikajya rihora rinzamo noneho rero nuko nguko naje kuhamagara ndiba ko nagiye kureba amasenge Kabarore ndamuhamagara umupasiteri aho nigeze kujya kurara dutaramye nyine twabahasenye ndamuhamagara ndamubwira pastor ko nshaka ko tuganira ko nshaka yuko uzansengera ati nzashaka umunsi ati tuganire ati ngo sengere nkagenda mubura muri uwo mwaka wa 2010 ndamubura burundu noneho 2011 byinjiramo nibwo hari umushuti wanjye tuye Kimironko arambwira ati ariko waje tukajya tujya twigera muri fellowship mu Biryogo muri kuri Saint Etienne ngo nyine nuko ninjiye njya mu rero kandi kuko ni naho narasezeraniye ni naho umutware wanjye yasengeraga uretse ko nge ntanasengaga nakundaga abana banjye nkumva kubareba bihagije nkajya mbyuka nirerera abana we nkabakarabye ahubwo akabatwara ngiye nkigumira mu rugo noneho rero nibwo uwo mama yambwiye nkajya njyana nawe rero muri fellowship noneho umupasiteri waho arambwira ati ariko ubundi wari watura ndamuganira ntabwo ndatura aranyatuza muri iyo fellowship aranyatuza ariko murangirikani nyine sengera mu ntege nke rero ariko nkunda kujya njya kuri uriya musozi wo kwa Masasu uriya nakubwiye urabona ntuye Masorongi uriya ntuye imbere ya Marembo ya University noneho rero nkakunda kujya ku musozi nkumva ni ibintu byangiyemo cyane ntabwo ngewe kuva nkiswe sinigeze ngira ibintu by'abahanuzi ngo baze kugira kuko uyu muhanuzi yaturukaga ni nk'uko kw'Imana kwari kuri nge umwuka yabaga yamurondo yakamubwira uko ateye Imana ikavugana nanjye nkayivugana n'umuntu wakijijwe muri rimwe none nkagenda nkicara munsi muri bya bihuru hari hakirimo n'amahwa nkumva ndahakunda cyane nahagera nkumva ndahagirira amahoro ariko nkumva ijwi rikaza rikambwira ariko wazagiye ukatura kwihana ugakizwa
noneho nkavuga nkareba urusengero rwa Anglikani ukuntu nzajyayo nkavuga ngo nagiye mu barangi nkumva ubwoba buranyishe nkabitinya nuko nkagira ubwoba noneho ngirizwa muri izo ntege nkeya nkabaho mva nta mupasiteri nagiraga nta mushumba nkibera kuri uriya musozi nkazinduka mu rugo nkatunganya ibyanjye narangiza hanyuma ariko uri gutunganya ibyawe ukajyana umwanya ukajya gusenga ariko bya bintu se byo mu barangi ya connection yaho ntukijyayo ntago nkijyayo niba nakiguhamagara ngo muvugane gusa yari kunkuraye nari naramuhakaniye nari naramubwiye nti oya njye namenye ndisengera Imana ntabwo nzagaruka angirira umujinya rero arandeka ndetse rero nuko nasenze nkasenga ku musozi ngatanga gutyo umwaka urarangira wa kabiri urarangira 2012 rero 2012 nkajya no ku kazi nkagaruka nkisengera gutyo gusa ngewe ngenyine nkumva mfite n'ubwo bwo kugira n'undi mushumba nabibwira kuko abantu nashaka kubwira ntabwo yemeye ko tubonana rero nkumva nta wundi nkumva sinzi undi nabwira kandi uracyakorera akazi kawe hahandi n'ubundi n'ubu niho nkiri noneho rero ubwo ngubwo nuko nagiye muri izo mbaraga zanjye ariko urumva ko n'umwuka wandwanyaga wari ukomeye ariko ntabizi nza kuvunika rero kuguru nza kubona naragendaga mu gitondo ndanyerera nikubita hasi maze kwikubita hasi mvunika neza iri gufwa riratana ubwo mbaye kajorite ariko simenya ngo n'umwuka mubu ndiho ndangije banjyana Faisal tugeze Faisal banshyiraho isima nkagira ubwoba rero bwo kubabara ntinya kubabara cyane nkagira ubwoba bwinshi nkiheba nkavuga ngo ngiye gupfa noneho hajya mbwira abana muze munyegere ngiye gupfa ndababara mu buryo budasanzwe nkabwira abantu bari mu rugo ntimukintemere kino gisima mu gikureho bati nitugikuraho rero kuguru bazaguca kubera yuko n'ubundi kwaravunitse ihangane noneho nkamagara abana bakaza bwana bwanjye bwari butoya bwageraho bukarambirwa bwa mama tugiye gukina nagero nkabareka nkumva ngiye gupfira nko mu nzu noneho haza kuza umudamu umwe nabari warahuye n'ibibazo ariko mu rugo twakoranaga za kundeba arambwira ati Regine ati ntukagire nujye ugira ubwoba wihebye ujye ufata agatabo k'indirimbo ufate na Bibiliya aturirimbe hanyuma usome n'ijambo aturirimbe tuhimbaze indirimbo zo mu gatabo nkabigenza uko nkumva ndorohewe noneho rero ubwo nari nambaye isima hashize ibyumweru 3 nyambaye nza kubona ikiganza ukuguru mbona ikiganza kiraje byari ninjoro mbona ikiganza kiraje gikozeho kirongeye gikozeho ntangira kwizera ko nakize rero ndavuga nti ngewe umuje wese kuzura nkamubwira nti ngewe rero nabonye ikiganza sinabonye nyiracyo ariko ntago nigeze mbona ahantu havunitse gufwa nabonye hose hateranye icyo kiganza kibonye inshuro 3 nabonye aho hantu hateranye ubwo rero ngiye ntangira kwizera ko nakize ahubwo niba doctor yiba yanyemereraga nkagenda isima kayinkuraho niko ko ngiye narakize n'uburibwe ntukibwumva none ubwo ngo nababaraga kubera isima ariko uburibwe ntabwo nyine urumva iyo wambaye isima n'ubundi uburibwa mu gatsitsino nararibwaga ariko nkizera ko nakize none abantu nabibabwira bakambwira ati ariko warasezerano ibintu butubwira nibiki uracyambaye isima ngo warakize ni nyamara narakize ubwo wari warampaye ibyumweru 6 bigeze njya Faisal ngezeyo buri Imana ni nziza cyane tujye tuvuga iby'Imana yadukoreye byose ngezeyo nkituruka nkariya uriya witwa Albert Nzayisenga uriya amagufwa nkituruka nkariya nagenderaga kumbago gutya ndi kumwe n'umutware wanjye nturutse nk'imbere nka hariya arambwira ati ntiyarananze sinawe wari waranashyizeho isima sinawe nawe wari wararebye nari naraciye muri Rigence gusa banyambika isima nkituruka nkariya arambwira ati madani ati reka nze icyo gisima nyukukureho ibyumweru 6 byari bishize ati reka nze nyukureho uyu munsi turagenda nta sima ufite noneho ku mutima ndavuga se nako naranamubarira se Dr. Tiko uranse uranzi ahubwo nisinzi ntareko ntigende ndumva n'igufwa ry'ikimbabaza banza ritaranakira atoya twitwa ndemubwira amazina ahita areba muri computer ngiye kubona mbona akaguru karaje gutya ati wowe nyuma y'ibyumweru 3 ati mu byumweru 3 byashize bya mbere ati mba naragukuye iyo simu yaza kuba ari ngi cya kiganza
mpita nkubita umutima inyuma nibuka ko aribwo nabonye ikiganza, mpita noneho nicara ku ntebe ndamureba, ati dore aka kaguru mbona aragakuyeho sima nyuma y'ibyumweru 3. ati ariko ntago nunayikuraho ndasubira njye guca mu cyuma. Ati urashaka kongera guca muri radiography? Ati kubera iki? Ngiye ndumva nkibabara. Ati ntacyo. Aranditse anyohereza muri OPD. Ndagiye ngezeyo naho yanditse ko njya muri physiotherapy gusa, ariko ntari bugiye muri OPD, ntari bugiye guca muri radiography. Noneho ngezeyo bakinkuyeho mbwira wa muri OPDist nyine ndamubaza, mbwira nti ngende banyandikiye guca mu cyuma, ariko ati areba ku mpapuro gutya, arambwira ati oya dogita ntabyo yanditse, atavuga yanditse yuko ujya muri physio. Ngeze aho mbwira umutware wanjye ndicarana ndatekereza, ariko ngiye no kwizera guke. Ni nako namubwiye Imana yanyeretse ikiganza nyuma ibyumweru 3, none ubu ndi mu biki, tugende tujye muri physio. Nyine aramfata ukuboko turagenda tujya muri essence, turazamuka ntangira physio gutyo, ukuguru kwanjye gukira neza, urakubona ko nta kibazo gufite. Nyuma yaho rero wa mwuka mubi warundiho no gusengera mu ntege nkeya, nibwo abadayimoni banyatatse. Noneho umaze gukira watashye, ukuguru kwakize, uri mu rugo nyine amezi angahe ngenda ndi mu rugo, ndajya no ku kazi kuko nageze imbabwe ebyiri ndazireka mfata imwe nkajya no ku kazi. Noneho nkomeza gusengera kuri wa musozi, ariko umwuka ageze ambwira ati wazagiye ukatura. Nkagera nkavuga se muzatura gute, batura gute, nkumva ndabitinya. Noneho 2014 neza nibwo rero narwaye, ndarwara ariko ndwara umutwe wenda kunyica, nkumva nzasara. Ukabyiyumvamo wowe? Nkumva nzasara kuko numvaga nzasara, numvaga mu mutwe wanjye harimo ibinyugunyugu byinshi, nzagera nkaturumbuka nkiruka. Noneho rero ubwo ariko mbere yaho kuri uwo musozi nza guhura n'umutware w'uyu Nyagatare nyine yaranapfuye, ariko duhurira ku musozi kwa kundi abantu bagenda bahurira ku musozi, n'undi mugabo witwaga Batista, tugahurira noneho barankunda, tukajya tugira nk'akantu k'akagurupu tugasengana. Noneho nkajya nshaka kumwaturira abo badayimoni, nagiye munagera nkagira isoni, nkabona mbe nitwaganiriye cyane ku buryo, ariko ndanabimubwira, ndamuganira ariko rimwe nzakubwira, numva nshaka kuzaganira nawe. Yari umupasiteri mwiza cyane. Nyuma yaho rero nawaza gukora accident, ndamubura burundu. Noneho najya ku musozi abantu twahuraga nkababura, nawe yakoze accident nabimenye. Nuko noneho nkomeza gusenga gutyo, noneho ndwara umutwe mwinshi cyane, nkagira ubwoba bwinshi, ariko simenye ibindwanya ibyo ari byo. Nuko naje kujya Indera, akazi uko karananiye, ngiye Indera. Ngeze Indera muri Karayesi nyine, hari ibintu bambika mu mutwe, bakareba mu mutwe, urabizi, banshishamo. Noneho twari twicaye twaciyemo turi benshi, urabona iyo uzi gusoma nyine ubuzi gusoma, nkabona abandi handitseho nomo, ngiye nkabonamo ngo abunomo, kandi natewe n'ubwoba bwinshi, nkavuga se Imana ubu, kandi buri gihe nkumva ari kanseri yo mu mutwe, nkumva nibyo bimbamo. Noneho ndavuga se Imana ko ndeba, nkagira ubwoba bwinshi cyane. Ngeze ku mudokiteri witwa Bizoza, mugezeho nyine, twajyaga ku murongo, ninjiyemo nyicara, ifite ubwoba bwinshi. Arambwira ati madani, ati bite, ntimuhereze igipapuro. Arakireba, arangije arambwira ati amakuru se ni meza, atubuza ikintu ugiye gukora, ati banza wirukanke, atunzanira amazi na fanta. Ndirutse ndagiye muri kantine m'igihumbi, ndagenda ndabizana, nanjye nigurira yanjye. Mpageze ati yewe, ati nawe byungukiyemo, ati nawe sinanize ko areba ko ndi muzima koko. Amara gutesinga ngo menye ko uri muzima. Noneho mpageze nafungura amazi, ati se ati yewe ati rero, ati byawe ntago byoroshye. Nibiki se doctor?
ati ukuntu ndeba wigenza, ukuntu ngutumye ukagenda, ukuntu wizanye. Ati ntiwizanye ntinizanye. Ati ubwonko bwawe aho bugeze, ati ntabwo wakabaye ukora bino. Ese ntibyagenze gute? Ati oya, mbona agize ubwoba. Ati oya, ati reka anyandikira agapapuro, ati reka, ati nkuze n'umudamu witwa ngo Beatrice, atatuye Kimironko, ati niwe wakubwira ibyawe. Ati turakorana, tuni umuntu ugira abantu inama. Ndavuga se ko ari we naje ngana, ukaba unyohereza kuwo ntazi, wambwiye ni ikihe kibazo simfite? Arambwira ati yewe, ati ko mbibona nti ati ubwonko bwawe burimo burapfa. N'ubwonko bwanjye burimo burapfa. Ati ntiburicwa n'iki? Yanga kubimbwira. Arambwira ati oya, ati reka waza ntiwengeye nyibwira, nose ni kanseri. Ati kanseri y'ubwonko? none se ni kanseri. Ati numva nyine ndapfuye. Numvise mpfuye, numva ndashaka kugira ngo mpfa ku kanya. Ndavuga se Mana yanjye, ubu ndagera mu rugo. Abonye mbaye nawe arambwira ati rero tuhaguruke nti atugende batarakinga muri farumasi, ati baguha imiti ikugabanyiriza ububabare izajya ituma usinzira. Nibakorera hehe se? Arambwira ahanyobora, byari na nimugoroba nka 11:00. Ndagenda ngezeyo nsanga barimo baranakinga, ariko arakingura mpa bya binini. Ni ibinini bitukura bimeze nk'ibyabasazi. Arabimpa, amaze kubimpa ndasohoka. Shaka moto ndayibura, ariko ndahinda umushyitsi simbasha no guhagarara. Moto ngiye kubona mbona iraje, ingeze uruhande. Ndavuga nti Mana, imoto ngiye kuyurira, ariko iba nakoraga accident hepfo ara nkahita mpfa, sinzabona ukuntu mpfa. Umaze kumva ko urwaye kanseri y'ubwonko, umutima uratera nabi, noneho mu mutwe birahindutse, utangiye kwifuza ko wapfa nonaha. Wishwe n'impanuka? Nishwe n'impanuka, ariko ngo sinzareba ukuntu nishwa na kanseri. Noneho ariko muri icyo gihe nari naravunitse njya ku kazi, nari narigeze kugira ubwoba kujya ngenda kuri moto, kandi noneho uzi gasozi ka Masoro ukuntu kazamuka, nkayananirwa kukazamuka, nkagira ubwo nkavuga nti njya kuri moto ndakora accident none mvuniki. Noneho rimwe ngeze ko nari ndi muri bisi, ngeze hariya kuri La Paris, ijwi riraza rirambwira ngo ugenda kuri moto, ugenda aho uzagenda hose nta rupfu ufite. Rirambwira cyane nk'umuntu nkuko yakubwira nkuko wabuvugana n'umuntu. Uri kunyumva? Noneho cyagenda nari maze kuvuga ngo iba nari nuriye moto nkakora accident, ryajwi rirongerera garuka. Ndi kuri moto irimo ragenda, ariko ariho nkitekereza ngo iba yihutaga nkakora accident nkapfa. Ryajwi rirongerera zirambwira ngo sinakubwiye yuko nta rupfu ufite. Ryajwi riragaruka, bitambwira Imana oya, maze kubivuga gutyo ijwi ritaragaruka, nahise mvuga nti Imana we nimbabarira ntiyo napfa ariko nzajye mu ijuru. Ritaraza ryo jwi nimbabarira, siniyahuye, sinifuje kwiyahura, ariko nibura niyo napfa nzajye mu ijuru. Nibwo iryo jwi ryaje nyuma rero, biti sinakubwiye yuko nta rupfu ufite. Numva ndakomeye mu mutima, ariko kubera ko numvaga nahinze umushyitsi kandi ziko kanseri idakira, nkomeza kwigirisha ubwoba. Moto turagenda tugeze ku marembo ya university nkuraho. Mpita n'umumama duturanye w'umwarimu Kigali Parents. Ati bite mama manze, kuko bari bazi bose ko narwaye. Nene narabaye kivurivundi, ariko gisa n'umuntu umaze nk'imyaka utarya, kuko sinaryaga. Natangiraga kurya nageraga isisime. Natangiraga kurya uruhande rwose rwari rwarapfuye urunguru. Naryaga ibiryo nkumva birukanse bigiye mu mutwe, nkumva nkahwera. Noneho arambwira ati ndabimutekereza, ndambwira rero uzamenyera abana, dore abana banjye ni batoya, wenda ntuzabamenya ngo barere, ariko mu myigire bigiraga Kigali Parents, mu myigire ujye bamfashiriza kuko yari umwarimu, uzamenyera utwana bari bukiri butoya. Umwana wanjye wa mbere niho arakijya muri segonderi. Arambwira ati mama ati ntabwo bishoboka, ati ntabwo mbyemera. Urabyemera se? Ntigipapuro se singiki? Bambwiye ko ubwonko bwanjye burimo bupfa. Ati aragenda ngo ageze ahantu mu nzira arapfukama ararira, araboroga, arasenga, araboroga.
ubwo nanjye ndatashye nta n'umukozi nari nifite, abakozi bose bari barancitse. Bikigeragezo iyo cyaje bizira kimwe byose biraza bikakwirundaho. Nsanga ubwana bwanjye nyine bwari butoya, sinzi n'uwabacana imbabura batetse icyayi cyane mugoroba. Nturutse nk'ariya ako gakuru k'agahungu kitwa Manzi kaza kirukanka kati mame ni kati bakubwiye ngo iki. Ndamugani rero ntabyo wamenya ati muratetse ati kandi nkunda abana cyane. Ni muratetse ati noneho ngiye kuryama ati muteke icyayi mufate n'umugati ati noneho ndagenda njya ku buriri ndambara nditegura. Nanize ko umuntu iyo yarwaye kanseri ahita apfa, narumvaga ko nyine nta gisigaye nditegura. Noneho mira cya kinini kibitotsi, abandi ngo barakinywa bagahita bahisinzira. None se muri uwo mwanya wumvaga witeguye gupfa? Wumvaga n'ukinywa urahita wipfira bikarangira? Asinziriye. Nari mfite ibitekerezo nk'iby'abana, numvaga ndi buhite mpfa, ariko nkumva ndifuza kuza gupfa nyine numvaga ntashaka kubabara kuko ntinya kubabara ngiye ubusanzwe. Nuko noneho ndaryama guhera saa 12. Icyo nibuka nuko uwo mwana yanzaniye icyayi, ndamugane gitware sinshaka kunywa. Arabaza ko se mamurwaye, ndamugane ndabibwira so mwebwe ntago mwabimenya muracyari abana. Ati nasi bakubwiye ngo cyo kwa muganga, ahubwo ntababwiye ko mutabimenya muracyari batoya. Ndabibwira papa wanyu. Noneho ndaryama mburi bitotsi, abandi ngo bahita basinzira. Ndareba papa wabahindaza saa 1:30 asanga ndacyareba. Arambwira ati se wavuye kwa muganga bimeze bite? Ndamuga rero dadi uzamenyera abana, uziko ntagira murumuna wanjye, uziko ntagira musaza wanjye, uziko ntagira ikintu cyose, uziko ndi ngenyine, uzanderera abana neza, uzambabariza abana, uzabiteho bige ntaki. Ati se bakubwiye ngo iki? Nirebe papa aho bambwiye ko ubwonko bwanjye buri mupfa ndwaye kanseri yo mu mutwe. Nagiye kubona mbona aricaye abizi icyuya cyinshi, asa n'umuntu uhwereye. Ntabwo se nahubwo ikintu ndashaka ko nkura muri aba bana ukanjyana i Butaro. I Butaro wamubwiraga ni mu majyaruguru? Mu majyaruguru aho nyine muri biriya bitaro tukanjyanayo. Atari ko sibyo anarwa kuvuga, anarwa kugira ikindi asubiza. Ageze arahaguruka ajya muri salo. Nanjye nguma mu cyumba ntegereza gupfa, areba hejuru nkatekereza ukuntu nzatangira gupfa. Atekereza ukuntu nzatangira gupfa nyine, ukuntu zisigira abana ntafite uwo mbasigiye, nta nyina wabo, nta shinge nta rugero. Yego bafite umuryango aho nashatse bavutse ari abana 11. Urumva rero ni benshi, ariko ku ruhande rwanjye nta numwe. Ana nkavuga ariko Mana, nkajya mbwira Imana ariko Mana uko nta muntu navukanye nawe, ko ari njye nyine ubu kuko wampaye abana kugira ngo natwe ndusigare uduhinja. Ariko mbwira Imana ko nzi ko neza yiba naravutse ndi umwe, ko nakanejejwe n'abana wampaye, wampinduriye amateka nyibura. Ikindi ko nakijijwe nkakumenya nkava mu byaha. Ariko ubwo nari narasengaga cyane, ubu ko kuremera ko abadayimoni banyica. Icyo gihe wari wamaze kwatura wari utaratura? Wabonye uwo waturira noneho nyuma? Nari naraturiye pasiteri umugabo w'uyu nguyu Nyagatare. Twarongeye twarabonanye nyuma yuko akoze impanuka, nyuma mwaje kubonana none? Kubona duhura ku musozi. Noneho rero muri iyo minsi nkarara ko mukunda kurara muri Zayoni. Muri iyo minsi mbere yuko tubonana n'ubundi najyaga njya kurara muri Zayoni. Nkarara nsenga baranansengera nabo. Babwira ibyanjye ariko baransengera, ariko nanjye nkisengera. Nkararayo buri munsi, no kuvuga ngo iyo bwagorobaga umugabo wanjye nka saa 2 yaramperekeza akangiza 12. Twari turagira imodoka nkagenda. Nawe agasubira mu bana. Noneho nkasenga buri gihe nkagenda. Noneho urumva iyo usenga Imana iguhishurira ibintu byinshi, kumenya ibindwanya neza. Uvuga ngo ibyo nakoraga nabaganze ibindwanya. Iyo gituma nishyurizaga Imana nkayibwira Imana ko nakijijwe, ubu ngubu uzemera ko nicwa n'abadayimoni kandi narakumenye. Imana ikampa amasezerano. Noneho ubwo ngubwo naje kujya kwa ubwo nyine uwo dogiteri we yamaze kubimbwira gutyo, ariko arambwira ati wivuriza he? Ndamuga nifuriza Faisal. Ati ngiye kuguha transfer ugiye guca muri CT scan.
aranyandikira nyine yihuse emergency, ndagenda njya Faisal bancisha muri scanner, byose biza ari nomo, ariko biza Imana yabinyeretse ko ari nomo, yabinshishijeho birabinyereka nyine mwiyereko. Ni ukuvuga ngo byagiye kuza n'ubundi Imana yamaze kubimbwira. Buri Imana dusenga iravuga kandi yishura ibihishwe. Ni ukuvuga ngo ikintu cyose ngiye cyajyaga kumbaho nabaga nakimenye imbere. Imana n'urukundo, iyo ituma mbabwira urukundo rw'Imana cyazaga n'ubundi nkisi, n'ubundi bwo byaje byose ari nomo, impande zose ari nomo mu mutwe, n'ubundi mbizi yuko ndi muzima. Wari warabwiwe n'iki kuri muzima? Hari umuhanuzi wakubwiye cyangwa ivugana nanjye? Nta bahanuzi, iramishurira imishurira ikintu ku kindi ku kindi, nta muhanuzi njye umpanurira. Niyo aje kumpanurira wenda hari n'igihe mwuka mbwira ati umuhanuzi wawe yakubeye, ngewe Imana yivuganira nanjye ku giti cyanjye. Niko Imana yampaye niko imeze. Ni ukuvuga ngo iramfotora ikanyereka, cyangwa nkabona abaganga barambaye baraje bakambaga ndeba, nuko ngiye byagenze. Ubu no kuvuga ngo uruhande muri icyo gihe njya Indera naraje nkomeje gusenga abaganga nkabona barakura ibintu mwiyereka, ibintu bisa nk'ubwatsi bwumye nk'icyatsi nk'iki kibabi, nkahita nizera hari ahantu Imana irahakoze harakize. Noneho rero ubwo nibwo naje kugezayo nkasenga, ariko pasiteri aza kumbwira, umugabo we yarambwira ati ariko njyewe aba badayimoni nahanganye nabo Uganda, yaratuye ahantu yitwaga za Bunyoro, narabirukanye narabasengeye ndabasenya, wajaje nkagusengera, ariko nkumva arashaka kunkura aho nshaka. Noneho ndamwangira, arambwira ati rero Imana yacu ntabwo ikorana n'umuvurungano, ni wemeze umutima wawe uzaze ngusengere. Nkomeza kwirwanaho ku giti cyanjye nsenga, ariko abadayimoni ntibagenda pe, baranga. Ariko Imana iza kumbwira iti ngiye kukoherereza umukozi w'Imana azaza gusengera, irabinyibwirira ko byari ku manywa ndyamye. Noneho hamaze iminsi rero nibwo naje kumuhamagara, ndamubwira rero pastor ati nemeye ngwino nsengera. Aho kanya yahise afata moto aza mu rugo, araza baransengera n'uwo mugabo wundi basenganaga. Ejo bagarutse baransengera, bazenguruka urugo baransengera, abadayimoni bati turagiye burundu nta nubwo tuzagaruka. Ahita nyatuza ako kanya ka kabiri, nakubwo bwa mbere. Urumva ko bwa mbere naratujwe na Murangirikani, ubwo rero nibwo ahise anyatuza. None barambwira ati rero nta handi uzajya ujya, vaye dukorane umurimo w'Imana, unanyegere mukurikirane. Uri kubyumva? Ubwo aransengeye, ndagiyeyo turasenganye, tukajya mu butayu turasenganye yo kwiriza, turasenganye yo kuraramo. Ngenda rero umutwe bukeya ugabanuka. Ariko mbere hari icyo narabanje kubona, nabanje kurwara ijisho ngiye kwa Ntagawa ahariya mu Bahinde, barambwira bati ijisho ryawe ntabwo rizakira. Mbere y'umutwe waje ukurikira ijisho, bati ntabwo ijisho ni kuki ritazakira. Rero umuntu yambwiraga ngo indwara urwaye ntizakira, nahitaga niheba nkapfa. Nabwo ntangiye kurwaragurika, mbere yaho sinari yarigeze ndwara. Ese ko kitazakira, arambwira ngo hajemo inflammation ngo kuri retina urayinzi, ngo yaratobaguritse, ngo ntabwo rero rizakira. Ati nabwo ngira ubwoba nje, nabwo hamaze iminsi ko nkomeza gusenga Imana irazira rikiza. Ubwo no kuvuga ngo umwiyereke, umuntu yarambwira ati genda ujye hariya mu kiyo wirebe ijisho, nkumva ngo ni inyama. Ngezeyo ngiye ko mbona nkuyemo ikintu cy'isazi yapfuye ariko isamba. Uwo mwiyereko ijisho ryanjye rikira gutyo. Ubwo hakurikiraho umutwe nawo nsengana na pasiteri, njye ko byara nko mu kwa 10. Imana irambwira ndi mu rusengero ku manywa, ijwi riraza rirambwira ngo mu kwa 12 ntabwo kuzashira uyu mutwe udakize. Nuko byagenze, umutwe urakira. Noneho muri iyo minsi ntarajya kure, muri iyo minsi nari mfite ibyo, hahita hazamo n'umwingo. Narako bambaze uyu ni umwingo, hahita hazamo umwingo. Noneho umwingo wari ko wambereye ikigeragezo. Umwingo ndawurwara, ntuwagwa wari umeze nk'iyabandi. Ngiye warandyaga, abandi barwara imyingo ngo ntibarye, ariko ngiye
wararyaga ukandya ukankubita nk'amashanyarazi. kandi umwingura wurwaye utangiye kukurya nyuma y'uko umaze gukira umutwe byasa kanseri imaze gukira, abaganga bamaze kubona ko wakize. ntabwo rigeze igaragara n'ubundi. Urumva nagiye guca muri CT scan basanga ni nomo, ntabwo nta ndwara igeze ingeraho. Ni ukuvuga ngo ni amagambo ya Satani yabagaza kugira ngo nihebe ahubwo mbirware, kuko n'ubundi iyo nagendaga basangaga ari nomo. Uri kumva? Ntabwo nigeze ndwara kanseri, ahubwo ni abaganga babimbwiraga, ariko najya guca mu byuma nkasanga ni muzima, kandi Imana yambwira ikambwira ngo uri muzima. Abasiba abadayimoni ba bya bintu waretse bashaka kwihora, bashaka kwihora. Nibyo nyine nshaka kukubwira, nibyo bashaka kwihora. Noneho rero ubwo nyuma yaho ndwaye umwingo ukandya. Hari umushuti wanjye umwe kubwe utoye Kimironko, umugabo arambwira ati jya Nairobi nkushakira itike y'indege, namwe muterateranya amafaranga ujye Nairobi. Ariko ubwo noneho nyuma yaho ndwaye umwingo ngiye Faisal, nanone barambwira ngo mfite multiple, hano ubwo ari umwingo umwe, ngo ni multiple, nawe ibintu bitabarika, ngo ni twinshi twongera tukikubiranya. Noneho ndavuga se ubwo se byagenda gute Dr? Barambwira ati bibaho, kandi ibyo bikunda kuza birimo na kanseri n'ubitindana, bati ni byinshi, ariko reka tugufata ikizame turebe ko nta kanseri irimo. Batobora bakuramo amaraso. Dr arambwira ati shima Imana nta kanseri irimo, ariko ni multiple, ni byinshi. Nitujya kubikuramo ntabwo tuzagusigiramo na kamwe, uzahora unywa kanini k'ibihe byose. Aho hantu hari hanyubagiye, uzahora unywa kanini k'ubuzima bwawe bwose. Ariko mbere yaho ntararwara, nkaba narigeze kugira iyerekwa ry'akanini gahongotse, ntararwara nsenga muri iyo myaka ya 2013 gutyo 12. Noneho ndavuga saka kanini, rega inzira z'Imana ni nyinshi, kuzivuga ngo zirangize ntabwo byoroshye. Noneho ngiza mbonye akanini gahongotse, nibaza impamvu akanini kanciye mu maso kandi gahongotse. Nuko nyine nakomeje gusenga, ubwo nyine barambwiye ngo ni multiple, ngo nukubaga hose bakawuteruramo. Nibuka ka kanini nigeze kubona gahongotse, ndavuga Imana niyiduha ubwenge. Ndavuga nti rero aka kanini n'ubundi niyo nazaka, ngo kuko ho najyaga ku muganga wose, abasa inzoga bari aba Kayibanda bose barambwiraga bati nukuzawuteruramo wose ukajya unywa kanini gasimbura kaguha imisemburo. Noneho nibuka ka kanini rero, nibuka ko gahongotse ari impfabusa. Ndavuga rero Yesu wanjye ntabwo bangikanywa, kandi nta gufashwa, urihagije, nutangiza nzapfa njye mu ijuru. Bona mubwiye, ariko aka kanini nzanywa n'ubundi nikagira icyo kamarira, ntabwo nzakanywa. Noneho umuganga akampa randevu akambwira ati uzaza nkubage, kuko nasa inzoga yampaye randevu, arambwira ngo azaza mbage. Ubwo yabimbwiye mu cyumweru kimwe ampa kuwa mbere w'ikitaha. Ndamubwira nti ntacyo nzaza, atuzizire Faisal, ati niho nzakubaga Kanombe, ati biratinda byafata igihe, atuzizire Faisal, tufite n'ubwishingizi bwiza. Icyo gihe nakora nari mfite Medipura. Nuko ngiye kujyayo rero mbanza kubwira pastor wanjye uriya, ndamubwira nti rero sindabatizwa mu mazi menshi, ndashaka ko banza kujya kumbatiza. Ahita bipanga ku kanya, turagenda arambatiza, mbatizanya n'abandi. Mbwira mama pasteur uyu nguyu ni wowe uzamperekeza. Noneho turi mu kirori cyo kubatizwa, turi mu rugo, numva umwuka arambwiye ati ubundi wazabiretse, bireka usenge. Mu kumanywa aho ngaho mpita mpamagara pasteur mujyana hanze. Ndavuga ntibize ko umwuka ambwiye ati ntabwo nkigiye kwa muganga, ati ntabwo nkigiye kwa muganga, ati niko gukira kwawe, ati niko gukira kwawe, kuba ufashe icyemezo niko gukira kwawe. Ntabwo nzajyayo, ntariko se ubudade, umutware wanjye mwita dadi. N'ubu ndamubwira ngo iki ko twari twapanze, ati reka muhamagare tumubwire. Ndamuhamagara, turabimutekereza, aravuga ati ntacyo, tiba byemeye se akaba ari ubyemereye ko n'undi ari we wari wafashe icyemezo cyo kujya kubagwa, ntabyihorere nta kibazo. Ndabyihorera, mfata igihe ndasenga, najya ku musozi gusenga, hari Imana ikambwira iti buretse nzakubwira. Najya kwa muganga
muganga nawe akambwira ati tuzawuteruramo. Nagaruka se Imana ikambwira iti byihorere nzakubwira. Ndasenga 2014, 2015, 2016, 2017, 2018. Noneho ngeze aho rero numva noneho ndarwaye, numva urandya, numva noneho nkajya ngira n'imbeho, ariko igihe cy'Imana cyari kigeze. Noneho nkafata narasengaga cyane, nkiyiriza ngakunda kuba muri 40, ngakunda kuyavamo nkajya muyita mbe nkasenga. Imana rero yarampaye ubushobozi, kuko dushobozwa byose na Kristo duha imbaraga. Ngiye ntacyo nakwirata ngo narashoboraga, nta nubwo ari amasengesho yanyirije, ahubwo yanyirije imbabazi zayo gusa. Noneho ariko nkajya numva buri gihe harimo kanseri, numva mu mutima wanjye niko bimbwira, kandi nkumva mfite ubwoba bwinshi. Noneho rero nibwo nafasha ayo masengesho, mbwira uwo mudamu dukorana wari warambwira tujye ufata agatabo k'indirimbo, uramwibuka ko nigeze kukubwira. Ndabimutekerereza, arambwira ariko ati mama nzi ati wafasha amasengesho y'3. Byari kuwa mbere. Ndamubwira ariko ubu nafata amasengesho y'3 ndi mu kazi, noneho ngenda ariko Imana izanshoboza. Ndicara ndatekereza nari kuwafata 40. Ati yafate n'ubu none handa yatangiye. Ubwo twenda kujya kunywa icyayi ku kazi, ndamba yatangiye nyagiyemo. Ariko reba Imana yatangiye gushaka gukora, ubwo umuyobozi wacu kwera ko naragiye ndwaragurika, yasaga nkaho yari yararambiwe uburwayi bwanjye, ashaka kuzanyirukana. Akajya hora bimbwira buri munsi nzakwirukana, kuko nari maze kugenda mfata konje nk'inshuro 3 z'ukwezi kurwara. None rero Imana yagejeje igihe cyayo, niwe waje kumbwira atari kuko nabonye ugifite umwingo. Nakunda kwambara agatambaro mu ijosi. Noneho icyo gihe nari nagakuyemo natashye ubukwe. Arambwira twatashye ubukwe nge nawe n'abandi. Arambwira ati ko nabonye ugifite umwingo, ati nari nzi ko wakize, ntago ndacyane ariko Imana izankiza. Ati yego, ati Imana irakiza simbihakana, atari ko nawe ugomba kwivuza. Yego. Ndamubwira se bukureba ndi umwarimu ko turi mu kazi, ubu nazabona gutagahushya nkajya kwivuza. Nubwo mu kwa 12 nyine nibwo nzabikora. Hatumva ngo mu kwa 12 shaka muganga n'ubu ujye kwivuza. Urumva igihe cy'Imana iyo cyageze. Ubwo sinyata ubona ku munsi wa mbere, uwo munsi kwa mbere nibwo yabimbwiye. Ku wa kabiri rero ndyamye nijoro, Imana iransanga irambwira mwijwe nari maso, ntabwo nari nsinziriye. Irambwira ngo genda ujye kwivuza nta kanseri ufite. Ndabyuka mu gitondo njya ku kazi, ndayakomeje y'amasengesho njya ku kazi. Ariko ndabwira Imana, ndayibwira nti Imana rero nzi kuri Imana y'ibitangaza n'ibimenyetso. Umpa ikimenyetso kingaragariza yuko ari wowe wabimbwiye koko. Bura n'ikintu rero uvuganye n'Imana uri maso, ntabwo ari nk'icyo uvugana nayo usinziriye. Yuri maso yibaza ko ari n'ibitekerezo byawe wenda ari byo watekereje. Noneho ubwo byari ku wa kabiri, ku wa gatatu byirirwaho nsenga, ku wa kane mubyara wanjye arampamagara, arambaza ati banyita kijyambere, ati bite kijyambere ni byiza, ati amakuru ni meza, ati umwingo ndashani noneho n'umwingo umereye nayo, noneho sinyishobora no kurya, nisigaye nanarwara nkumva narwaye malaria. Arambwira ati ariko se, ati ubwo nguguze ko ari umudamu w'inshuti yanjye, ati babaza umwingo, ati barimo anywa potage, ntibamubagiye he, ati kwa Nyirinkwaya, ati hari umusaza mwiza cyane wavuye hanze ubaga, bwari bukira idikawa ya 2018. Ndamubwira uzi ko ikintu uzi ko ejo azaba ari koje, ati nejo nzajya kwa muganga. Imana ndamubwira, Imana yambwiye, mubwira ko Imana yambwiye, ati tuzajyeyo. Bukeye mu gitondo koko nagiyeyo, njya kuri uwo musaza hitwa Tugirimana Musa. Ngezeyo aransuzumye, yanshishije mureko, arambwiye ati abantu binahabo abadokiteri benshi bakubwira yuko umwingo bawuteruramo, atari ko ngiye ntabwo nzawuteruramo wose, kandi nicyo nashakaga. Ati nuko nyine nuko nagiyeyo, amaze kumbwira yuko atazankuramo umwingo wose, numva nyine ngeze ku cyo nashakaga. No ndaza mfata icyemezo, ariko nkomeza nyine gusenga, mbibwira mama pasiteri, ndabimubwira n'umutware wanjye, ndamubwira nanafashe icyemezo. Umutware wanjye arambwira ati wafashe icyemezo nyine, atubwo ngubwo atuzajyayo. Ubwo ariko dogiteri yari yampaye ku wa kane w'ikindi gitaha, nkumva aranantindiye, nkumva bwacya mu gitondo
ari bumbage, kuko nari namaze kuvugana n'Imana kandi numva nashize ubwoba. Buriya iyo usenga Imana ukivuganira nayo hari ukuntu igukomeza kumva n'icyo watinyaga cyose cyagushizemo. Nuko wa munsi uragera, turakomeza turasenga. Imana abavugana nayo buriya bazi yuko ihishura, bazi ukuntu nyine ivuga, bazi imvugo y'Imana. Abo mbwira bazabyumva ukuntu Imana ihishure, igenda imishurira ubutsinzi, igenda ivugana nanjye, ndetse n'iyavugana nanjye gusa ivugana n'abandi, imbwira nyine ko bizagenda neza. Wa munsi nyine ndagenda ndara nayo na mama pasiteri. Imana nabwo iduhishurira turi no mu bitaro ko biri bugende neza n'ibirebire. Hanyuma buracya mu gitondo nyine bari bumbage. Ikimenyetso cy'Imana gikomeye Imana yankoreye, nahasanze umuganga ariko w'umwadeperi w'umudamu ukuzemo, niwe waje kunyambika kwa kundi bajya kugutwara mu iseta. Araza aranyambika, arangije ndi kumwe na Scovia, aramfata aransengera cyane, aransengera mara umwanya munini ansengera. Uyu aravuga ati rega ati n'ubu tubonye ukuboko kw'Imana ntibisanzwe. Nawe reba aho umuganga gusengera akaba ari ugusengera, aransengera cyane, arangije arambwira ati ugenda amahoro kandi uravuye amahoro. Ubwo nyine naragiye njya mu iseta, bari bambwiye ngo birafate amasaha 4. Bambaga bantera ikinya nyine barambaga. Ni ukuvuga ngo nagiyemo saa 4 ngira ngo hafi saa 5 nagiye kugarura ubwenge ari saa 1 z'ijoro. Imana rero ingirira neza gutyo, ariko nyuma yaho intambara n'ubundi ya myuka mbi yandwanyaga n'ubundi yakomeje kunkurikirana. Mvuye mu iseta maze kugira ubwenge mu gitondo, umuganga araza arambwira ati rero ati hari inyama, ati hari sample bakuye mu mihogo, ati nyama bafashe, ati no kwitwara Faisal, ati bakayisuzuma, ati nyuma yaho ati uzayiza tuzajya yuza n'igisubizo, ati turebe, ati niko tubigenza. None amaze kumbwira ibyo ngibyo nahise ngiye mfatwa n'ubwoba. Gira ubwoba bwinshi, sinibuka bya Imana yavuganye nanjye yuko nta kanseri ifite, ahubwo nkatekereza yuko bazayisangamo. Gira ubwoba bwinshi, ntangira kugira ibitero mu bitaro. Ngira ubwoba, yagenda agiye nko mu rugo yaza agasanga ntaryara, agasanga agiye nko kwiruka, akamwa se nifite ubwoba, sinzi impamvu mfite ubwoba, ariko ntekereza cyane ko simbe musohana, ariko mbitekereza. Nyuma yaho kuko twaje gutaha tujya mu rugo, turategereza, bari baduhaye ibyumweru 3 bishize, ariko nararembye narabaye nabi, kuko sinaryaga, naraga nasinziriye, mfite ubwoba bwinshi, mbe ntameze neza. Ngiye rero kwa muganga, nabwo Imana yaransanze arambwira ngo bizamini byaraje. Njyayo, ngeze ahise mbwira umutware wanjye ari ujyayo ajya Faisal, baramubwira bati tebuke birihutirwa. Basanga rero ngo yanyamirimo kanseri. Ariko nkomeza kubwira Imana nti Mana, wavuze neza yuko nta kanseri mfite, wowe wavuze rero ibyo wavuze nibyo bizasohora, ntago bizasohora ibya iriya nyama ntayo mfite. Iriya nyama byayo birayireba, ntago ngiye bindeba. Yego nkagira ubwoba, ariko nkanasenga gutyo nkabibwira Imana. Noneho Dr. wanjye yari yarasubiye mu Bubiligi, bati no kumutegereza. Uwo mwitano medicine ari ubimbwira ati no kumutegereza, ariko genda mbere yuko wicara ujye gucana na muri scanner. Njye buranciye muri scanner 3, ugenda ucemo barebe yuko kanseri yabitari rukansa umubiri wose, kuko basanze umunyama muri karakantu ka sample bakuyemo hari irimo. Ndagenda njya guca Faisal, njye narabaye nabi cyane. Ngezeyo umuhungu anshishamo akinyegura, ukarambwa ati mama nti ati ko ufite ubwoba bwinshi. Ndaceceka, arambwa ati humura nta kibazo. Mpita numva ko kanambwiye kubera ikizambwiye gutya, mpita numva nongeye kugira ibyiringiro muri ngewe. Mbishubijeyo kuko nanjye nzi gusoma, mbisomye sanga nta kibazo, nta kanseri irimo. Mbishyira wa mu docteur wo mu internal medicine, arambwira ati Imana ishimwe, ati na twa tundi badukuyemo ntutuye, ati twa tundi basizemo ntoya, nise bongeye kumbaga.
ati none se ko nta kibazo ufite. Ndamubwira nti nyine ni Imana yabikoze. Ati ariko arongera asubiza ubwenge, yaravuga ati oya, ati ariko njye se nakubwira ngo rekeraho, atuzategereza dogita wawe atumwereke ibisubizo. Rero dogita wanjye aza kugaruka kuko araza ndabimushyira, arambwira ati mfatanyije nawe gushima Imana, atariko ati kubera ko mu kizame cya mbere habonetse ibi, ati ntabwo ndashaka kujya Medihire. Medihire urahazi? Ngenda njyayo, aranyandikira mpaye transfer njyayo, none ndongera nca muri scanner. Umuhinde niwe wancishijemo, nabambwira nka kwa kundi, arambwira ngo madame it's okay. Noneho mbyutse aranyeguye, mbyutse ndagenda ako mfite ubwoba. Nyuma yaho rero baturaza kugaruka nimugoroba gutwara ibizamini, urasiga n'ibihumbi 5 byo gukorera kaseti, iyo kaseti bakora. Ariko birangije Muhinda asohotse aho yamfatiraga ibizamini, wa mukobwa ahita amubwira ati amafaranga 5,000 byo gukora bihorere, ngira ngo babikorera wowe, ngira ngo basanze afite ikibazo. Urebye ngiye niko nahise ntekereza, kuko yahise ambwira ati ntirirwe yatanga atayo wishyuye arahagije. Ubwo nyine ndataha, umutware yagiye kubifata. Rero nimugoroba nibwo yazanye amzana igipapuro nacyo nsanga ndi muzima. Ngisubije kwa dogiteri wanjye mu gitondo, arambwira ati ndashima Imana yuko nsanze uri muzima, ariko ntibihagije kubera iriya nyuma. Murabona abadogiteri bo bagira ikibazo, ndashaka kukorera dosiye ukazajya n'ibutaro bakareba. Ndataha ndavuga n'ibutaro naho nzajya, Imana yavuganye nanjye irahagije, uko nabagize kwizera guke, zasenga Imana mbeshwaho nayo. Ijambo ry'Imana rivuga ngo umukiranutsi abeshwaho no kwizera, kandi Imana yavuganye nanjye, Imana yampaye amasezerano, Imana yavuganye nanjye ibintu byinshi, nizabisohoza kuko ntibeshya. Ijambo ry'Imana riravuga ngo ntago ari umwana w'umuntu ngo ibeshye, nta nubwo yicuza. Icyo yavuganye nawe iragisohoza, ahubwo kwizera guke kwacu niko gutuma twisubiza inyuma twebwe ubwacu. Ndavuga nti Imana nabanye nayo imyaka 6 yose nyizeye, maramaje kuko njye najyaga no kwa muganga bampa n'imiti naza nkayinywa nkahwera, nayijugunya nkahita nyera. Ubu nta muti wo kwa muganga njyanywa, mbeshwaho no kwisengera Imana gusa. Rero ndashaka kubwira abadukurikiranye, n'ufite icyo kibazo, ufite ikibazo cy'uburwayi, ufite ikibazo cyo kubaho n'abadayimoni, Imana irabohora. Gusa nanone ariko ishaka umuhati. Iyo warakijijwe bishaka kugira ngo nawe ugire umuhati. Ntago bishaka ngo umuhanuzi naza ngo akubwire ngo nge nzagusengera, ntago bihagije. Oya, yagusengera ariko nawe bishaka kugira ngo wisengere, bishaka kugira ngo nawe wivuganire n'Imana, bishaka kugira ngo nawe ufite amasezerano wibitseho, kuko amasezerano niyo arinda umuntu kandi yakomeza umuntu. Ari byo kukubwira ngo umuntu ngo ngewe ngo tuzajyana mu butayo ugiye wirirwa ugendana nabo bahanuzi ngo nibyo bizagukiza, never, ntabwo nibyo byagukiza. Wowe kwivuganira n'Imana yawe ku giti cyawe, kandi ikindi ukisengera Imana. Rero nuko Imana yangiriye neza, ubu ndi umugabo wo kubihamya kuko ndi muzima. Urabona ko ndi muzima, ntaho ndi kajori. Tunumva intambara zose nahuye nazo, niyo mpagaze nsenga Imana, mbanyibwira nti Imana wanyijije ukuguru ntago ncumbagira, ntaho na hamwe mfite ubusembwa. Nibyo mbashimira Imana, ntaho na hamwe mfite ubusembwa. Intambara zose nahuye nazo Satani ntigeze nkomeretsa, kandi urambona ko ntaho yankomerekeje. Rero ibyo ndabishimira Imana. Ubu nakabaye wenda naracitse akaguru, wenda nakabaye mfite ijisho rimwe, wenda nakabaye narabaye umusazi, ariko ibyo byose Satani ntabwo yigeze abinsohozaho. Imana yabanye nanjye kandi yo kwizerwa, yavuganye nanjye n'ubu ni ikivugana nanjye. Imana rero ntihinduka. Dushaka gukomeza abantu bafite intambara nk'izo nahuye nazo mu gihe nk'iki ngiki. Imana nta ndwara idakiza, Imana ikiza indwara zose, igakiza n'ubumuga bwose, niko ijambo ry'Imana ritubwira. Reka nshuti zacu rero tubashimire mwese ababanye natwe muri iki kiganiro cy'uyu munsi. Niho muri ry'uyu munsi twari kumwe na mama Jennifer, umumama mwiza kandi utuganirije urugendo rw'ubuzima bwe, twumvisha Imana imukuye ndetse naho Imana imugejeje, ndetse aho byari bikomeye kandi
bitoroshye, yasimbutse kanseri igihe kinini bazibona ariko Imana ikazimurenza. Reka nanjye mbashimire rero twabanye muri iki kiganiro Ndikuzo Emmy. Reka mbabwire ko kandi none turi buze kugaruka mu kanya nanone umunsi ku munsi tubagezaho ibiganiro bitandukanye. Wowe utarakora subscribe ku channel yacu Ihumure TV, reka nkubwire ntiyikore kuko ni byiza. Hanyuma kandi nawe ukora like umunsi ku munsi cyangwa se comment, nayo ni ngombwa, ndetse usangiza abadukurikiye ubutumwa bwiza n'ibiganiro byiza tukugezaho. Ku Ihumure TV rero reka dushimire badufashe no kuhanga bw'ibyuma, babwira nti muhabwe umugisha n'Imana kandi Imana Data ari nayo so.